Babyeyi mureke uyu munsi abari mwebwe niganiriraho ababyeyi mukunda kugira igitsure ku bana banyu mwibyariye bityo abana bikaba ngombwa ko bakura nabi hari abakura nabi hari n'abakura neza bitewe n'uko bo mu mitwe yabo imeze ubundi umuntu asanzwe afite imitwe ibiri hari umutwe ushobora kugira inama n'umutwe utakugira inama rero hari abana bavuka batabasha kwigira inama mu buzima bikaba ngombwa ko inama bazikura ku babyeyi babo hari igihe umubyeyi rero aba ari wa mubyeyi ufite igitsure umubyeyi utahashinyitse amenyo arimo ararya amenyo ahekenye indimi agira gute bikaba ngombwa ko umwana atamwisanzuraho ngo abashe kumugisha inama nk'uko bisanzwe hari igihe rero nk'umubyeyi nawe kugira igitsure kiri hejuru cyane yumva yuko umwana kuba mutinya aricyo cyiza nyamara ntago aba aricyo cyiza hari igihe umwana gutinya atari uko akubashye ahubwo agutinya kubwo kuba wigira intare kuri wowe umubyeyi rero ndagira ngo ngusabe kuba wigira intare bizajye bigira aho wigarukira cyangwa se wigira intare ariko ubizi neza yuko ubona n'umwanya wo kuganira n'umwana wawe ababyeyi hari igihe bagira akazi kenshi aba ngombwa ko batabona umwanya wo kuganira n'abana babo ariko nyamara umwana nananirana uzamenye yuko 90% ari wowe wabiteye kugira ngo umwana wawe ananire rero babyeyi ndabasaba yuko mwajya mubona umwanya w'akazi ariko mukanabona n'umwanya wo kuganiriza abana banyu kugira ngo bakure neza kenshi na kenshi hano mu Rwanda abana baterwa amada abana bajya ku mihanda abana banywa ibiyobyabwenge usanga ahanini barabitewe n'ababyeyi babo ababyeyi babo kuko batigize babitaho mu mikurire ya ese mubyeyi usaba umwana kugira ngo akure neza cyangwa se yitware neza bikomoye kuri nde niba utarigeze wicaza umwana wawe ngo umwigishe ubuzima bw'imyororokere ubuzima bw'imyororokere ntabwo abana babyigira mu ishuri gusa ubwo n'ababyeyi ubwabo muri rusange hari igihe biba ngombwa ko aribo babimutoza kugira ngo ubuzima bw'imyororokere abashe kubisobanura mubyeyi rero ukwiye kuganiriza umwana wawe ukamwigisha icyiza n'ikibi yewe n'isi ikamwigisha icyiza n'ikibi ariko afite aho yabikomoye muri rusange niba utaha wigize intare wumva yuko uwo mwana azabasha kwibohora gute kugira ngo abashe kumenya icyiza n'ikibi ari wowe ubimwigishije babyeyi rero ndabasaba kugira ngo mujye mumenya aho mugarukira mwigira intare mu rugo rwanyu yego umwana akwiye kugutinya ariko akagutinya avuga uti byibura hari aho ngera nanjye nkaganiriza umubyeyi cyangwa se umubyeyi akanganiriza muri rusange akambwira icyiza n'ikibi